yari ugutabara ntabwo twahasigaga benshi muri twebwe tugomba kurwana ariko nikingira inyuma ndetse nabo ngabo warokoye kugira ngo batongera bakabakwaka ubwo nibwo buryo bw'intambara twarwanaga izo nkoramaraso nabwaga ko twebwe iyo biza kuba ari ukurwana ni na ex-fare ingabo za Habyarimana ntabwo byari kuba ari ikiraka cy'umwanya munini kugira ngo iminsi ijana ntiyari kugera ariko kubera yuko twarwanaga n'ibyo byiciro byose kandi harimo n'uko tutagomba kurwana nabo nk'uko babyifuza kuko bari abaturage ariko bafite intwaro tugomba gushishoza cyane hakabaho kwiyoberanya kugira ngo nibura tubagereho bataramenya ko turi inkotanyi ibyo byagiye bikora ni tactics nyinshi zikoreshwa bazi by'umutekano barabizi byatumye dushobora no kugera ku byo tugeraho ihurizo rero ryabaye nk'iryo uyu muvandimwe wari umaze gutanga ubuhamya hano hari n'aho twashoboraga kugira abo turokora ariko kubera yuko abantu benshi ngira ngo batwumvaga mu mateka cyangwa bari barakandamijwe birenze ku buryo badashobora no kugira icyizere na rimwe kumva izo nkotanyi zava ku mupaka cyangwa ya sentimetero kare bari barayihaye ngo nibagera urugero muri Bugesera ahangaha abari ahangaha bumve ko koko za nkotanyi zahageze ntawabarenganye bari bafite ibintu byinshi ku mutwe bituma batagira icyo cyizere mu buryo bwihuse hakabamo rero ibyo ngibyo yababwiye intambara zo guhamagara abantu mu rufunzo hano hirya hose ni ahantu tuzi rwose ni nk'aho twahanyuze nimugoroba hakabaho nanone kongera gushakisha rimwe na rimwe abarokotse nawe ariko yarokotse ari kubona atariho mukamubwira muteka tuguha abandi bantu bane batanu nibura mupfe kujya mu rufunzo nibumva ijwi ryawe bamwe bari buze kandi koko ayo mayeri yarakoze ariko hakabamo n'ibindi bitari bitworoheye urugero kuko twibukira ahangaha muri za Bugesera natwe benshi niho twakoreye usanga amato yose bayajyanye cyangwa bayamenaguye bayasatuguye tugomba guca muri iyi migezi yose ariko icyo twishimira ni uko nibura aba bashoboye kurokoka bararokotse kuko abandi bo ntibifuzaga ko n'umwe uzaba ari inkuru asigara nk'uko abandi bagiye babivuga mu rindi hurizo ryagaragaye muri ubwo buryo bwo mu rugamba rwo guhagarika genocide ni uko noneho amahanga bwa mbere yarabanje atererana u Rwanda ndetse bagera n'aho batera ubwoba perezida wa repubulika icyo gihe yari umugaba w'ingabo z'inkotanyi bamwe bati rwose ntupime kuva n'aho ngaho uri ariko ntibavuge n'ikiri bukorwe bamwe bati rwose munduhuye sinze ntabwo mahonda ariko nimutubwire icyo muri bukore muri bwa bupfu bwabo icyo bavuze cyari mu bimenyetso ni uko ingabo zari za Roni inyamwamu zari zaraje guhaha ziri mu bihumbi byinshi barabanje barazigabanya hafi 80% zose bazuriza indege ikindi cyakurikiyeho kwari ukubona abanyamahanga bose babatwara bavuga ko batwara abenegihugu babo ubwo abenegihugu b'u Rwanda nyine bari basigaye ab'u Rwanda baratwara kugera n'aho batwara n'imbwa sinzi ko izo za sinema mujya muzibona ariko iyo babaje uyu munsi barakubwira bati rwose nta kuntu twari kubatwara ari abanyarwanda kandi ntawe nigeze mbona basaka yewe baba bagira neza cyane n'umwana w'uruhinja yari kumushyira mu gakapu nibura akazamubonera iyo ariko ibyo ntabwo bari bafite kuko icyabo ni abenegihugu iby'abanyarwanda biza nyuma umunyarwanda rero umurengezi wa twese nta wundi n'ubundi ikiraka cyari gisigaye kuri perezida wa repubulika n'ingabo yari ayoboye mu bindi bibazo twahuraga nabyo byo guhagarika genocide bitatworoheye
kujya tugira amahirwe rimwe na rimwe n'abandi bahita amahirwe cyangwa ibyago kinyarwanda cyanshi yakigorana aba bajya birega noneho babohotse bakavuga rimwe na rimwe barabivuga ariko twe twabinyuragamo twarabibonaga gushishikariza abantu kwica bababwira bati mwice muri inka ya kanaka ndetse bagatangira no kwirwanya batarana mwice ko umwari uri buyi ntabari no kwitunga uri buyirye umwijima imitima impyiko kuko ni ibintu batigeze banaryangira ngo bari bakennye cyane bakumva rero bagomba kurya itungo ry'umuntu yoroye bakabikorera icyo kugira rero ngo uzahagarike ibintu bingana bityo ibyo nabaye muri iyi minsi ntitujya tumenya uko tubyita niba ari ibyago cyangwa niba ari amahirwe akora rwose njye ntabwo nicanye ariko narariye barasahuye nta kwica kurenze kuriya ariko niko nyine dufite leta nziza ariko no kumva agaciro gato bari bafite nyine kumva ko wakwica umuntu kubera yuko ugomba kurya umwijima utigeze urya mu myaka 20 w'inka cyangwa w'iki birakwereye kuko bari babayeho nabo ntibari babayeho neza bari barapfuye bahagaze irindi hurizo twahuye naryo noneho ni iry'abatabazi cyangwa ya guverinoma yiyitaga iy'abatabazi abayatabaraga sinabamenye neza bo ikintu cyihutiye ntabari guhagarika jenoside ntibabibonaga ko abatutsi bari mu kwicwa kubera yuko nyamara n'abizi basindika ubwabo nigeze gukoreraho mu majyepfo na perezida wa ibuka twarabanaga aho ngaho nyuma ya jenoside batubwira uko witwa sindika ubwabo yabwiye abantu baho bicyari butaratu mwabaye bandi b'indeba kuko bamubeshye bamugize perezida bari baranabibimye imyaka myinshi babaha ubu perezida buri mu ikamyo bugenda ariko ntiyabibona nibura ngo anasimbukemo abatabazi rero icyo bavugaga cya mbere baravugaga bisihinga cyane bati niyarusha ntituyumva ikibazo nta nubwo ikibazo cyari arusha ikibazo cyari abatutsi bibasiwe barimo kwicwa mu myaka ibyiciro byose ariko kubera iyo nda nini ngo ikihutirwaga iyo guverinoma yabo navuze biyise abatabazi yari yo kuvuga gusa ko batemera aya masezerano yarusha nk'aho ariyo yateje ibibazo kandi nyamara yari arimo ibisubizo byinshi kubera yuko mu rugamba rwa FPR mu myaka ine twamaze mu ishyamba ugiye ukuramwo bya bindi bifatika byacu twigiye dukora by'umwuga wa gisirikare sinavuga ko twarwanye n'umwaka wose twari dufite intege nkeya ariko zikoreshwa neza zizi gukanda ahakomeye ahababaza twabakubita akanyafu gatoya bagatakamba bavuze induru kurusha abantu bose bati nyaboneka nimuhagarare ngo tugahagarare amezi 6-7 arusha rero yari n'abafite byinshi byiza ariko kubera ubwo busambo nicyo kintu cya mbere babonaga ko ari ikibazo kiruta ibindi hanyuma muri nihurizo noneho byari uku guhangana n'abo ngabo twari twanesheje kuva ku munsi wa mbere itariki ya mbere ka gitumba ukwezi k'ukwakira muri 90 nabo bari baraho byabagoye bamwe bayoborwa n'abaturage interahamwe ikaza akaba ari iyobora umuofisiye mukuru cyangwa abasirikare baraho yayo ngo urwane urugamba rumeze gutyo n'abantu bameze gutyo ntabwo biba ari ibintu byoroshye kuko nabo ubwo twabashyiraga mu cyiciro cy'abaturage b'interahamwe nyine ngenzi zabo barwanaga nazo hanyuma cyari gikomeye kurusha ibindi ko nari nabivuze ni ukumva tugomba no kubahagarika ngo bahamwe uko bikwiye bagahita babashyiriraho zone turukwazi nababwiye uko twavuye kuri sentimetero kare twihuta cyane turengaho hose ibyo nahoze mvuga by'inzitizi mu by'ukuri muri ya minsi 100 abavuye mu Mutara bari bamaze kugera za Kirinda abazi mu majye mu burengerazuba barahazi Kirinda ni Karongi y'ubu ngubu babonye ko umuvuduko uri butuma abo bantu ngo bagwa mu Kivu ubwo bashyizeho iyo zone turukwazi
kugira ngo babanze bashire impumu nibyo rero nigeze kuvuga nisinzi ko na genocide twaba ngo yarahagaze mu minsi jana nibyo yarahagaze hafi ya hose ariko icyagaragaye nuko bamaze gushyiraho zone turukwazi twatangiye kubona izo nteramwe kandi ziva muri izo nkambi bari bashyizeho zabo bashyiriweho bongera kugenda bacamo bakajya gushakisha kanaka na kanaka warokotse ariko byose ntibyahagarikaga umuvuduko wa FPR inkotanyi nta nubwo byahagarikaga igitekerezo kuko twaraba tuti n'ubundi twaguye iyo dupfira ubusa nk'impunzi ibindi bihugu twahungiyemo biturwanira hejuru ubu turapfira ukuri kuko turi iwacu mu Rwanda nta muntu washoboraga rwose no kuvuga ngo bigenze bite wenda ngo asiganye undi kuko byari uburyo bwawe kuvuga uti ndakora igishoboka kugira ngo nibura ndokore n'umwe cyangwa babiri navuze rero ibireba mu byaduhagarikaga byatumaga tutihuta uko bikwiye ariko sinabona no kuvuga n'abaturanyi bamwe ko batanatubereye neza ariko harimo n'impunzi z'abarundi cyane muri Bugesera aho byabaye bibi hano hirya za Nemba hirya za Kamabuye hari inkambi ihoraho abo nabo twaje tubasanga muri ibyo bice tugomba kubabwira ati iyi ntambara rwose si yanyu sinzi ko tunayita intambara tubabwira ko gukora genocide bitari ibyabo kuko aba ni abanyarwanda kandi tubabwira twiyoroheje kugira ngo tudateza ibyago byinshi nkuko rero urugamba rwo kwibohora no guhagarika genocide uko rwakozwe mu minsi ijana tukavuga gusa ngo icyo dukuramo ni iki nuko amasomo twe iminsi ijana turiga tugafata ntabwo twakwemera ko batwambura umuntu mu buryo bwacu bushoboka niko twatojwe n'umuryango FPR Inkotanyi niko twatojwe n'umugaba w'ikirenga w'ingabo gutabara aho biri ngombwa biri mu nshingano niyo mpamvu muzumva bababwira tutaranisuganya birengeje kubera yuko abo bantu bari basize bahiye ku Rwanda n'ubundi ntabwo bari kure bari hakurya y'ikivu muri Zaire ya kera iri turwanisho 89 ariko umugabo w'ingabo yaravuze ati nimugende abo bantu bahitamo kuva ku ijwi bagahitamo kuva za Bukavu na Goma bakaza kutwicira abanyarwanda muhagarika ubwo busazi barimo abashoboka mu bacyure ku ngufu abadakunda nibura bava aho ngaho bajye kure yahatuma abanyarwanda bagira umutekano twagiyeyo muri izo ngufu dufite tubaye tubyina insinzi ariko tutaramara umwaka umwe tuvuyeyo dukuyeho umuntu witwa Mobutu n'ubundi abantu bafite ibitekerezo nk'ibyo byo kwicana ntabwo bajya batekereza mu cyerekezo kimwe wari umusimbuye yongeye kurebera muri iyo ndorerwamo yo gukora genocide kuyikomeza nanone biba ngombwa ko dusubirayo noneho duhura n'ibihugu birenga 11 icyarimwe byose bikombereye u Rwanda kandi imvugo iguma ari iyo ngiyo abatutsi barenze u Rwanda noneho bajya mu bihugu byose ariko sinjyana na byinubira kuko umuntu ufite intege yose nuko bamwita abanyamurenge bahohoteye b'abakongomani ariko bafite inkomoko y'inaha babita abatutsi n'abahehe bakaba bakongwa abantu bashaka ku Afurika kuyigira y'aborozi ariko atari nacyo kigambiriwe aribyo babikora gusa bagambiriye kwica nanone biba ngombwa ko dusubirayo nkuko nabivuze ibyo rero byose bitanga amasomo ariko bigatanga n'icyizere ku bashoboye kurokoka kuba dushobora gukora ibyo ngibyo tukemera tukitanga bingana bityo kandi tubikora nanoneho n'urubyiruko rwacu rwakuze uyu muvandimwe wari uri aha ngaha ababwira ubuhamya bwe urugamba yatangiye kurwana afite imyaka 8 uyu niwe utamuha imbunda yakwirukansa bijya bigaba 10 kuko ni inkotanyi
biri mu maraso ntabwo rero bigombera imbunda kuko niyo tugiye nta n'imbunda nyinshi dutwara dutwara nkeya gusa zitwereka icyerekezo izindi twazikuriye njye baba zifite bakaze twihera tukagaruka muri urwo rugamba rero rwo gutuma nta muntu wapfa azira uko yavutse uko yaremwe twibuka abacu tuhababere nk'uko ari igihango kuri twese kandi aya mateka asharira adusigire icyizere cyo kubaho ubu turiho ni nacyo leta igambiriye kandi ku banyarwanda b'ibyiciro byose kugira ngo baturere neza twe twemera ko abariya bari barahemutse cyangwa bakoreshejwe nabi urubyiruko by'umwihariko kuko ubutumwa bureba urubyiruko umuryango wa FPR cyangwa guverinoma y'ubumwe igeze muri leta babwiye izo ntambara zindi twarwanye Kongo ya mbere n'iya kabiri ndetse n'iy'abacengezi mu majyaruguru abantu bakoreshejwe rwa rubyiruko rw'u Rwanda rwose rushyire mu byiciro ushaka ariko by'ibyamoko sinyankunda kubivuga ariko bari bafite amazina bihaye aba resista urukemba iki abo bose nibo twari kumwe nabo turwana n'ibyo bihugu bindi ni ukuvuga rero ngo urubyiruko warukoresheje neza ushobora kugukorera byiza kuko u Rwanda nuko rwamye u Rwanda rwo mu kinyejana cya 12 kuzamura abakurambere bacu babaga bagabye ibitero bajya kwagura u Rwanda ngo rurengaho uko rungana uyu munsi bajyanaga ibyiciro byose by'abanyarwanda batavanguye tugira ibyago rero zo kuyoborwa n'abo bandi nako zo gutegekwa ntabo bayoboraga tugushishyana ntibikaba ukundi dukomeze duharanire kubaho ndabashimiye.